bintu koko ninjiyemo arunaramutse apfuye marasena yawe ari mu nyine narasabye dasho ndabwo ati iki cyambere cyo jore ntiyatsiga hanyuma urambwiye ngo ngiye nararyaje ngo ndasaragurike ngo ngo ndahwera kubize urabizega nasoni warahwera ariko rupfuye ese ibyo bintu urabizi ibyo byabayo cyangwa nayo babikubwiye ntago babimbyiye ariko nzi ko warupfuye warupfuye gute byarangiye afa ibyo bintu utabeshye imbere y'Imana koko byaragiye warupfuye ushaze kuvuga ko koko bishoboka ko urashaka umugore mukuru wawe gute saho imyaka yanjye gutya nyine ndabishaka ko mba umugore mukuru wawe yo umva nahise numva mbuze icyo nkora umva bya bintu burya napingaga ntibyanyabyo unarumye singubeke noneho ibyo ngiye kukubwira byo uri buburyo nari kuri telefone nkumva ntari kubyumva none izi ngo byagenze bite ibye nagiye kubona risiko ushobora mwibonye mufata neza binamufashe neza bishoboka byose ejo ejo bundi mbona rivumbuye mu minsi ishize kwayitaye ngo kubera ko nanze kumushyuriza amazi kurabura numva ngiye neye umujinya ndavuga numvise umwana yamfashe nk'umukozi we mpita nigira mu cyumba ubwo mbasigaye nanone bari kurwana no ku muryango ubwe ari kwanga ko umukobwa asohoka paraba ibyo nabonye ntabwo mu munwa cyagenze bitize mwana mukobwa arasohotse aragenda ikomano mbano arimo arasambagurika hano hanze yahuye ari gusamba icyo nakoze nirutse nirukanka narwiyambitse njya kugarura sorry akigera aronetaho muzima kuki ariko zikejo naje kukureba so niwe nahasanze numvaga nyine kubivuga ariko sinenye ibyari byo basi ko ibyo ngibyo ntanubwo nabyibuka aga byibuka ni bimubwiye kuvuga ati mukabeshye numvisha mbira ngo wamubwiye ngo ya ngo wasanze ngari gusambagurika nyine nawe nta byazi ibyo nibyo byarabaye kuko byarabaye ibyo bintu byarabaye so numva rero arasamba urundi mbona rapfuye birarangiye umva sinzi icyo gukora umwana uri hano noneho niba ngiye kugerageza ibishoboka byose njye mufata amenya nk'umwamikazi turisi wowe wowe ko nkuzi kutazi kwingira ndakubwiye ngo none ko runoza azamfuyana ko azapfa ndeba ariko bizi turazanye we ntabwo uzi kwingira n'ibiro ushobora kubikora kangahe ariko ntabwo nzagerageza rero nzagerageza nakurikira ko urwavumba nikurure rumozeho ntabwo bigeze mba nkubwire turisi so wenda nigeze kumva ngo wigeze kumva uvugaho ngo abatuzi ngo mubwize gusenga iki baragutubura ibintu nk'ibyo ngibyo ariko najya nkubwize ukuri gusenga birafasha njye ndabona icyiza ni uko wasatira abanyamasengesho bakagusengera bagasengera umugabo wawe nabyo hari igihe bijya bifasha samutayime ni ukugerageza ubuse bwo ndamutse ngo bagiye kumusengera iriya nshinzi ikivumbura ikagenda nonese nasanga ari umupfu ntabwo yaba umupfu si ugusenga ni ugusenga ni ukwizera wamugize mu moko y'imana nyine wabyizera gutyo zigakamwayo zitahari ariko nawe nturyama ngo nusi natwe urabona ko turacyari bimwe dushaka umuti ariko mu gihe tutarabona umuti nk'abantu tumva wajya imbere y'imana tumushyira mu moko y'imana cyane cyane ko abadamu imana ngo igihe bumvira n'ikunjya nuko ikintu cyamfasha ubu ngubu ni ukubaha juri nta kindi ibyo byose mbigusabye ko uzabishobora ufunga umutwe nawe urabizi jori oya icyo kintu ndashaka kugisubiremo neza koko koko saba ntabwo ukeneye kubona mama kandi na mama akeneye kukubona
Jeri koko tuvugisha ukuri. Aka kanya urashaka kujya kunyerekana iwanyu koko? Hasi ko mbona utameze neza ufite icyo kibazo. Oya nese se wambwiye ikintu uzangusa buzaba ikintu. Ariko reka tuvugisha ukuri. Ngiye numvaga atari atari umwanya nonanga ko wowe tujya kunyereka mama wawe. Sibyo? Waretse nkabanze nkatandukana na Tracy ubundi tukabona kujyayo. Bitekerezo kandi nawe urasanga ari byo. Nze nanukane na uri na Tracy usigabona ko umufata nk'umushiki wanjye sugize. Harubwo nyigutere tugira ngo tujyane ngiye kwerekana mu rugo kabyanga. Ishuri rero reka mbwize ukuri. Aho dawe rimwe nari mu gihugu pe. Niba ariko nawe wabonye uko ngukunda cyane. Niyo mpamvu nawe nyine ungora aka kanya koko nawe bitekereza. Ubu kujya kwereka mama no kukugora. Erega ubwire. Oya nago na urabizi ko na natuma ubabara sibyo yangana ariko. Joli. Ako so wanyu mbizi. Basi reka nkwereke sibyo. Reka ngenze abanze njye gukwereka. Byarisi. Reka basi nko mu kwa munani. Ego mana. Mu kwa munani turi mu kwa kangaye. Jori na meza ngabura koko. Cyera kiyo mbira ngo ejo. Impamvu nzaba narangije gutandukana na Tracy ngiye kubereka nyine. Nzi ko Tracy arabura iki? Nyine ikintu oya ikintu kibura ni uko dusinyura amasezerano. Hasi nakubwiye ko Tracy akundi n'ubundi koko. Hari ibintu njya nekeza bikanshaka. Ubundi Tracy nakundanye nawe gute koko. Oya ibyo ukundana nawe wewe ubwo sinya. Jori seriously nakubeshye. Njya niba ari nk'amafoto mbona ndi kumwe na Tracy. Hari niyo nabonye mu minsi yashize na TV na TV Tracy. Nat abantu bazi kuri editing. Njewe ngiye ngapfukama nka Terra Tracy. Ndase ngata abantu barabeshye. Njewe. Arno. Nese ko mwagiye mu murenge. Mu murenge. Nabyo mbabona bitarabaye. Ahubwo reka mubaze urabizi neza ko bitwa byabayeho byarabaye ariko nyine byabaye kuri Paraxta gutyo tuno none se ko nari yamuteye inda ni iki chance azaga ngo kujya mbane nawe menya ari araguhaye karyo kumve singiye cyasha karandoze cyangwa nga televi nsinziriye ako narebye niyo foto mbona umuntu urimo dusa atameze neza ntaga ari njuriye niba ari nanjye shukana batsinzirije tu ntago nari meze neza. Jere niyo mpamvu mbwiye ati rero ubu ngubu nibwo ndi kwiyumvamo urukundo ubu ngubu nibwo nabaye Arno mushya nibwo numva nyine sinya divorce ngiye niyo nshaka ndayisinya ni ukuvuga ngo urabizi ko Tracy izi ibintu by'amategeko nyine tubiganiraho nkumva ntabwo ashaka kubyumva umunyamategeko wanjye nkabwo ati si umunyamategeko wawe wiki wowe nawe ubwo uri umunyamategeko none wazashatse umwavoka nibyo ndimo ahubwo ikintu kigiye gukoraho wowe tuzi ibyo kujya kunyereka kwa mere tube tubiretseho gato ako nawe ntumbwire ngo mu kwa munani reka sinategereza mu kwa munani urambwira mukingo urambwira mukingo ndabasi urambwira noneho ndakubwira urambwira ayi tujye jeri wanyana inga kwambe mbokero amusenze umbasha ejo fandi ushaka kumubwira kanya none utinye ntabwo nambaye soja urumva neza ibyo ngiye gukora ngiye kubikora nk'umusevire ugomba kumbwira buri kimwe utabimbwira turabona umugabo kuwundi nyana ye mugabo okay hano ugiye kunsobanurira nibyo koko Jori yaroze Arno yego yaroze Arno okay ninuze Jori wamutumye cyane hanyuma se ubwo yaragamije iki yaragamije iki nyine icyo yaragamije nyine ni umva nkubwire ibintu byo kurya ndimo bidageze ubiteke ku ruhande mbwira yaragamije iki kugira ngo ajye guhanuza uburozi ngaruge hano yaragamije yashaka kumurimbura ave ku isi neza burundu oya ko ibi bintu birimo ubwicanyi bwose gusa nyine icyo yari agamije ni uko yashaka gutandukanya Tracy na Arno akongera akigarurira Arno ibyo gusa buriya buruzi ntabwo bwica ntabwo agasafandi iyo buba bwica ntabwo aba yarapfuye kera tete kangwa kigurye ejo nuze Jori yaragiye nuze habuze gato nyangapfu yarapfuye Arno yarapfuye cyangwa narindi mipango yari hari
Iyi nayo ntigucike ni filime nshya yitwa My Wife. Nyuma yuko Bora na Jessica bakoze ubukwe, Jessica agasezeranya Bora ko azamurerera umwana, Bora yaje gukora impanuka ikomeye cyane ku buryo no kwa muganga byananiranye baramusezerera ategereza gupfa. Mu ibanga rikomeye Jessica nubwo abana na Bora ntabwo yigeze amukunda. Plani zose urazizi, sibyo? Ndazizi. Plani zose urazizi. Nibi byo kubana nawe bikagera ku murenge ni ibintu tuzi twapanze muri magambo. I know. Kinaye tubisiranye. Ahubwo wari umugambi yacuze n'umusore bakundanaga maze imitungo bayigabane. Urumva? Nge kugwe hamuhe uruhinja. Ni ukuri ku Imana birandambe pe. Birandambe nibuze ikintu ndambirwa. Niki kirimo? Kimaze kungera hanga kuguheha. Jessica arifuza ko umugabo we yapfa maze imitunga kayegukana. Nucikwe n'iyi filime dore ko ari filime nziza yagufasha no mu buzima busanzwe ugakuramo amasomo. Wihe ngo ugiye kwambika impeta shere wanjye rwose nanjye nicaye imbere ndi gufana ku mutima wanjye nzi plan rero. Niba udashaka gupfa, you don't wanna die. You don't want to be dead. But I'll kill you. Iguca kuri The Same Blood TV. Nyarukirayo urebe kuko episode ya mbere tayari yahageze.